ntabwo bishoboka ko dukora umurimo mwiza w'Imana igihe cyose ijambo ry'Imana ritaragira icyo rikora mu buzima bwacu. Rero nshuti z'Imana bakurikiye iyobokamana TV, mbagira ngo mbabwire ngo ukeneye gukizwa. Icya kabiri, ukeneye kugira umuryango, itorero, aho urererwa, aho utorezwa, aho uhanirwa, aho utesherezwa, aho bakubwira ngo iki si cyiza, icyo kireke, kora kino. Kuko igihe cyose udafite umuntu uri hejuru yawe, utinya, wubaha, wumvira, wizera ko kuyobora mu kuri, ntabwo ubuzima bwawe buzigera bugira igisobanuro. Uyu mugabo wandikiragwa uru rwandiko Timoteyo ni umwana Paulo yareze, amuvana mu bintu bitandukanye, amuvana mu mico itandukanye, amureresha iri jambo. Iri jambo rirangije riramutunganya. Aya ni amagambo yamubwiraga. Iyo usomye amagambo yose yamubwira ngo ibyo wanyumvanye uzabibwire n'abandi, kandi byatumyemo avamo umuntu ukomeye. Niyo mpamvu nkubwira ngo gukizwa, kugira umuryango ubamo ari ryo torero, hakaba umushumba ku buzima ugufite ububasha. Icya kabiri, ukemera kuexercisinga, gushyira mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana rikubwira, cyangwa iby'umukozi Imana akubwira ashingiye ku ijambo ry'Imana. Ndakwifuriza gukunda ijambo ry'Imana. Ndakwifuriza kugira umuntu udasanzwe, umukozi w'Imana ufite ububasha ku buzima bwawe. Wemera ukicara hasi cyakubwiye, ukacyumva, ukamwubaha, ukamwumvira igihe cyose akuyobora mu by'ijambo ry'Imana rivuga. Rero ndagira ngo mbabwire ngo Imana ibahe umugisha, kandi mbararikira kutabura muri iki giterane tuzagira muri Cornerstone Temple Ibatsinda, kuko ni igiterane kidasanzwe. Wenda kuhagera kwawe uwo munsi umucyo wawe uzamurika, ibyo utari wiyiziho bizamenyekana, aba uzisobanukirwa maze wisobanure, utangire gukora iby'Imana yakuremeye. Ngwino urebe, ngwino wumve, ngwino witegereze, wumve aha Imana yavanye abantu, wumve ubuhamya buri mu bantu, wumve ijambo ry'Imana, ureba abakozi Imana badasanzwe. Imana iguhe umugisha kuzaza kubana natwe, ndetse no guhindurwa amateka kubwo kubakira ubuzima bwawe mu ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha. Nacuti bakunzi ba Yobokamana TV, turabasuhuje n'ubundi mu izina rya Yesu. Turi kumwe rero n'umukozi w'Imana, kumwe mumaze kutumenyera. Reka rero tumwakire, kuko ni umuntu ugiye kutugezaho ijambo ry'Imana, ariko arabanza atwibwire. Mwiriwe neza Pastor? Muraho neza Joel. Amakuru amakuru. Ni meza, turashima Imana. Tuguhaye ikaze cyane ku rubuga rwa rw'itangazamakuru rwa Yobokamana TV. Imana ibahe umugisha. Nanjye nishimiye kuba kuri Yobokamana TV. Ugiye kuganira nande rero, cyangwa ninde ugiye gufashisha abantu ijambo ry'Imana? Ya, nitwa Pastor Muhire Foster. Ndumva rero mugiye kuganira muri uyu mwanya. Ya Pastor, reka rero tuguhereze ikaze maze ubashe kugeza ijambo ry'Imana abakunzi ba Yobokamana TV. Ya, Imana ibahe umugisha. Mbere ya byose nako iduhaye umwanya ngo tuganire. Ikindi cya kabiri, uganire n'umuntu uzaba uri umwe mu bavuga butumwa mu giterane cya Cornerstone, gifite intego ivuga ngo reka umucyo wawe urabagirane. Muri uyu mwanya ndumva nshaka kugira cyangwa kubwira abantu bakurikiranye Iyobokamana TV ijambo rigufiya cyane cyane cyane, kugira ngo umucyo wawe urabagirane, hari ikintu ugomba kubanza kumenya. Ariyo mpamvu nshaka kubajyana mu ijambo mu munota mikeya, riri mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe mu rwandiko Paulo yandikiye Timoteyo, igice cya gatatu, umurongo wa 16, aho yavuze ngo ibyanditswe byera byose byahometswe n'Imana, kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite umukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Muri uyu mwanya ndagira ngo mubwire Imana ibyaturema, yaturemeye gukora imirimo. Umugaragu w'Imana Paulo yandikira Abefeso igice cya kabiri, umurongo w'icumi, yarabwiye ngo turabo Imana yaremye
ituremeye imirimo myiza iyo yiteguriye kera muri Yesu Kristo kugira ngo tuyigenderemo. Aya magambo rero yandikiye Timoteyo yari amagambo ibyo nakwita mu Kinyarwanda kuraga ni ijambo rya nyuma, ni amagambo yavuze mu minsi ya nyuma yenda gusezera, aho yamubwiraga ibintu agomba kwitwararika. Ntabwo bishoboka ko umucyo wawe ugomba kumurika utari umuntu wubatse ubuzima bwe mu ijambo ry'Imana. Ariyo mpamvu nkangurira buri umwe wese ukurikiye ino televiziyo ko ijambo ry'Imana urarikeneye cyane mu buzima bwawe, kandi nta bundi buryo ugomba kurimenya. Icya mbere ni uko ugomba gukizwa ukagira umuryango ubamo. Umuryango ubamo n'itorero. Itorero niho urererwa, niho utorezwa, niho wigishwa ukamenya icyo Imana yakuremeye, ukamenya ndetse n'impano ziri muri wowe. Ariyo mpamvu yavuze ngo iri jambo ryahometswe n'Imana. Ndagira ngo nkubwire ko nta jambo na rimwe rishobora guhindura ubuzima bwawe atari ijambo ry'Imana. Kandi kugira ngo urimenye nuko hari uri gutoza. Uri gutoza ninde? Ni umukozi w'Imana mu itorero, mu nzu y'Imana, akari gutoza, akari kwigisha, nawe ukarigenderamo cyangwa ugakora ibyo rikubwira. Bibiliya yavuze ngo iri jambo rigira umumaro wo kwigisha umuntu. Ntabwo ushobora kumenya utigishijwe, ntushobora kumenya utagize ureberaho. Rero kugira ngo umenye umucyo uri muri wowe, ndagira nkubwire ngo muri twe harimo umucyo, harimo ibintu Imana yadushyizemo, ariko tutubaka ubuzima bwacu mu ijambo ry'Imana bitabasha kumenyekana. Hari impano zidasanzwe mu buzima bwawe, hari ibintu by'umwihariko biri unique Imana yashyize muri wowe, kandi bigomba kuba umumaro muri sosiyete urimo. Ariko kugira ngo ibyo bintu bimenyekane ndetse bisohoke bitanga umusaruro, nuko ubuzima bwawe ubwubakira mu ijambo ry'Imana. Ntabwo ushobora kuba umuntu utanga umusaruro ugifatanye n'ibyaha. Iri jambo ridufasha gutandukana. Iyo twamaze kumenya abo turi bo, iyo twamaze kumenya icyo Imana yatugize, hari ibintu twicomokoraho. Hari abantu dutandukana nabo, hari ingeso dutandukana nazo, tugatangira gutanga umusaruro. Ngo ndetse rikamuhanira gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye ngo akore imirimo myiza yose. Ntabwo bishoboka ko dukora umurimo mwiza w'Imana igihe cyose ijambo ry'Imana ritaragira icyo rikora mu buzima bwacu. Rero nshuti z'Imana bakurikiye Iyobokamana TV, ndagira ngo mbabwire ngo ukeneye gukizwa. Icya kabiri, ukeneye kugira umuryango, itorero, aho urererwa, aho utorezwa, aho uhanirwa, aho utesherezwa, aho bakubwira ngo ikisi cyiza icyo kireke kora kino. Kuko igihe cyose udafite umuntu uri hejuru yawe utinya, wubaha, wumvira, wizera ko agomba kuyobora mu kuri, ntabwo ubuzima bwawe buzigera bugira igisobanuro. Uyu mugabo wandikiraga uru rwandiko Timoteyo ni umwana Pawulo yareze, amuvana mu bintu bitandukanye, amuvana mu mico itandukanye, amureresha iri jambo. Iri jambo rirangije riramutunganya. Aya ni amagambo yamubwiraga. Iyo usomye amagambo yose yamubwira ngo ibyo wanyumvanye uzabibwire n'abandi, kandi byatumyemo avamo umuntu ukomeye. Niyo mpamvu nkubwira ngo gukizwa, kugira umuryango ubamo ari ryo torero, hakaba umushumba ku buzima ugufiteho ububasha. Icya kabiri, ukemera kwexercisinga, gushyira mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana rikubwira, cyangwa ibyo umukozi w'Imana akubwira ashingiye ku ijambo ry'Imana. Ndakwifuriza gukunda ijambo ry'Imana. Ndakwifuriza kugira umuntu udasanzwe, umukozi w'Imana ufite ububasha ku buzima bwawe. Wemere ukicara hasi cyakubwiye, ukacyumva, ukamwubaha, ukamwumvira igihe cyose akuyobora mu by'ijambo ry'Imana rivuga. Rero ndagira ngo mbabwire ngo Imana ibahe umugisha, kandi mbararikira kutabura muri iki giterane tuzagira muri Cornerstone Temple ibatsinda, kuko ni igiterane kidasanzwe. Wenda kuhagera kwawe uwo munsi umucyo wawe uzamurika, ibyo utari wiyiziho bizamenyekana, aba uzisobanukirwa maze wisobanure,
utangire gukora iby'Imana yakuremeye. Ngwino urebe, ngwino wumve, ngwino witegereze, wumve aha Imana yavanye abantu, wumve ubuhamya buri mu bantu, wumve ijambo ry'Imana, urebe wakoze Imana badasanzwe. Imana iguha umugisha kuzaza kubana natwe ndetse no guhindurwa amateka kubwo kubakira ubuzima bwawe mu ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha.